Mvuze tuba biravuga ko iri kwikuramo hariya kuko nyine ari muri zone yakubitirwamo byoroshye. ariko ibi biganiro bihari nta mu gisubizo bizatanga. Niyo mpamvu nimo nkubwira ngo na SADC nta ntsinzi izakura muri Congo. Ubuse Ndayishimiye yagiye kongeramo ikibatsi. ahubwo njyewe ndi ndayishimiye ntabwo umwagenti nkabayo. Ushobora no gusanga rega nawe yaramubereye mu matayo ntawamenya. Wawe ntabwo yabaye matayo yabaye Nyirumatsi. Hari ibindi bihugu nabyo biraho bibwire Bonaventura biti mwugarize Goma. Ariko igiteye agahinda abaperezida bacu ba Afurika bananiwe gukanguka. Ariko ntabwo nabarenganya. Urabashima iki? Ariko nuko tutamenya ikiri mu mutima w'umuntu ariko uyu muntu yari intumwa. Yavuze yuko izina Kayumba ari izina riri gukoreshwa na bamwe mu nyungu zabo bwite ndetse ko yagambaniwe. Abayobozi bahanganye ku buryo buri umwe afunguwe utemeye kujya mu ruhande rwe. Mu Kinyarwanda bavuga ko wabuze umurangahezi wabo. Nibyo, nawe ufite business yawe ariko abakiriya ntabwo. Ibihumbi birisukiranye iwawe umunsi ku munsi. Ariko wihangayika ngo ufite igisubizo. Gana mama urwa Gasabo Limited wamamariza ibikorwa byawe. Ukeneye ibindi bisobanuro wahamagara kuri 0785 28 084. Mama urwa Gasabo Limited, umuranga mwiza ku byawe. Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion House dukorera mu mujyi rwagati mu nyubako ya Miki. Winjirira ahakorera Rwanda Revenue Authority ugakomeza muri iyo korodoro imbere. Dukorera ku muryango nimero GB17B. Uhasanga icyapa cyanditseho Scovia Fashion. Aho ngaho injiramo wihahira imyambaro myiza. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 0786 86 65 77 00. Scovia Fashion House, style with us. Tujya mu makuru yacu muri Republika ya Demokarasi ya Congo. Reka duhere ku mukongomani wari uri mu Rwanda, Etienne Nzinga Luvumbu. Uyamaze nyuma yuko Ferwafa byanditse igaragaza yuko kanama kateranye agomba guhagarara amezi atandatu nta kintu cyo muri shampiyona y'u Rwanda agira mu ruhare. Ubu noneho Rayon Sports nayo ngo nyuma yo kubona impande zombi zicaye zemeranya gusesa amasezerano. Rayon Sports yaramburutse kuri Twitter nta kintu ndi buyivugeho ngaho. Murapfigize simbizi wayivugiraga nabi. Narababajije nti match yagenze ite ntayikurikiranye. Repostinga ibintu by'intuze babyita gute byama simbyibuka neza nabyo. Bati ngo iki? Eka ngiye kureba ibyo bansubije. Bati ugiyeho. Ndabibura. Nsubiyeho nsanga bara hajya umuvugizi wayo ni bamwita Joel bamwita ntabwo muzi ntabwo tuherutse kumakira ejo bundi kuki utamubajije ntacyo nyine ubwo ntacyo ubwo nyine bangetse ko ntacyo tugihuriye umuvugizi ejo ntabwo twamwakira ntacyo mugihuriye kuki utamubajije igihe yateraga push up na Kenisi bari mu ntambara y'amagambo none reka nkwereke Claude urano w'abafana yari w'abafana nkiriwe ariko uriya yagufasha akakubariza nta nagende Wari kugwa batakaje. It's hard to win back a client. Sha. Umutima wanje nawuhaye cyane. Nawuhaye cyane n'amavubi. Barasinze amenya ko banakiri. Aho ngaho se wuhaye ubwo urumva. Wenda nuko wasiga gatanyo ko mu mavubi. Ariko rwose izo feri dore ibintu bya Lyon Sports nsigaye mbireba nk'ibyo muri cooperative. Icyo azize mwaracyumvise ni ukuba yaravanze ibikorwa by'imikino na politiki. Kuzana politiki mu mikino mu Rwanda kandi Ferwafa mu mahame yayo FIFA na CAF batabyemera. Gusa nabonye hari umuntu watanze igitekerezo nkibonye hehera aravuga ngo nkibonye hehera ngo biriya bintu bishobora kuba atari byiza ngo kuba Rayon Sports yarategereje ngo Ferwafa ibanze barifata umwanzuro Rayon Sports ngo ntibanze kwihanira umukinnyi wayo ngo buriya ngo ntibyazatiza umurindi
ngo nzinga ngo akaba yajya kurega ngo muri FIFA ngo ugasanga byaramazi ubwo najya gusaba bibabyari amazi ngo najya kuirega Ferwafa izayishyure ariko kuba impande zombi zaricaye buriya buri wese abanje kuvuga ngo hanyuma amasezerano yange yavugaga iki niba ari ibyo bamugomba bakabimuha niba ari iby'abagomba na wakabiba byanze bikunze kuba Rayon Sports yashyize hari ikavuga ngo impande zombi zicaranye nyeke ko zicaranye atari nk'aba bakoresha birukanye abantu muri COVID ngo bicaranye kandi baticaranye ngo niba bicaranye koko bafite n'urupapuro rwanditseho ibyo bicaranye barabyemeranye izo na affaires bajya mu mategeko bajya mu byose katwegere muri Congo izo affaires zabara abantu bihorere bagumana ibyabo nanjye nagumana ibyanjye ariko urumva batakaje umufana da nubwo bazamuka umufana agenda muzi mwatakaje mwarahombye nibigende nibitwe nibatwa ajyaga nkwera kuri square na Yohana noneho ubwo rero ari amasantiriti ravuyemo iya kampani y'abantu bivanga bivanga n'umuryango w'abandi ubwo nyine nibagumana ibyabo nanjye nagumana ibyanjye Ariko nde kuvanga politiki n'imikino ubundi imikino ni politiki duhaguruka inaha nababaye imikino ni yetse gato nkubwiye imikino ni politiki nyine he barabaza abaho politiki y'imikino ariko nyine iyo uri mu gihugu cy'abandi ugomba kubahiriza iby'abandi sinigeze kukubwira ukuntu abantu bo muri bo mu Budage bagiye muri Qatar bagashaka kwifungisha ibintu by'intuze umunwa bakazana ba bantu bambaye ya myenda y'abantu biyakiriye nibiki nibyo nyine yego nari ndimo shaka Scovia ku murongo wa telefone ndabona mubonye waramutse neza Scovia samu nashadati yego waramutse urengera bwaryo bimeze bite urengera bwaryo nta kibazo bafite akini mikino yabo nyine nubwo itwara ubuzima bw'abandi abantu barapfa rwose nk'ibisanzwe intambara yabo bongeye kurwana nk'uko bisanzwe barwana ariko iryiriya zasake mbere y'uko ngira ngo tuza kujya mu zindi muza nyinshi nuko harimo politike nyinshi hari ahantu hari intambara iri ku butaka ariko hari n'intambara iri mu maofisi yego yabaga hakorwa byo muri office gusa abantu bagize imana zabera muri office iyo kubutaka igahagarara kuko iyo mu office itana bamwe na murare zabo ariko nibura bagapfa bahagaze nawe intambara yo kubutaka yo barapfa byo gushyingurwa cyangwa se byo kugura anze kugumana gushyingurwa kuko abantu barimo kugwa muri ari amashyamba muri iriya ntambara ntabwo bashyingurwa bashyingurwa uko byagenda kose iyi ntambara rero ihoraho ubona ugira ngo yabaye igenda utabona aho yerekeza utabona aho bizarangirira intambara izatwara igihe kubera ko ibihugu by'ibihangange birahuze biratanga amabwiriza ariko ntabwo byagaragaye mu ntambara mu buryo bweruye ngo bibuze Mventura wa kurwana mu buryo bweruye icyo Mventura irwanira bagike muri intambara itabaye kandi bafite ubushobozi none niba bacyumva ntabwo Amerika Uburayi n'ibihugu bindi byo muri Aziya bikomeye bishobora no kubatwara icyumweru kuvuga ngo imirwano iri hari ihagarare inyeshyamba ziri hariya zitahe impunzi zisubire mu byaso zitahe zibe ubuzima busanzwe bw'abaturage bahinge borore bige icyo kintu bagikora ntabwo bibatwara amasogonda ariko ugiye kubireba usanga intambara iri muri kariya karere ari uruganda ziriya mbunda zose ureba zirasa nta ruganda na rumwe muri Afurika ruzikora ariko ibizikora biva muri Afurika nuhagarikiri ariko babitwara batabiguze eh kubitwarira muri ako kavuyo ahubwo rero iyo ngiyo niyo suruse iyo ntambara ahubwo nuko abantu mutabivuga se yazana randuka batwara ibikoresho bizakora ziriya ntwaro n'ibindi bikoresho by'ikoranabuhanga nayo masikurine abari inyuma n'aya matelefone agezweho twananiwe kugura n'ibintu byose babikura hariya nta kiguzi
bakabigarura iwacu bihenze. Bantu mwese mwifuza kugura ibintu byiza byizewe kandi by'umwimerere bivuye mu bihugu nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubuyapani, Ubushinwa, Turukiya, Ubuhinde ndetse na Dubai, kuri ubu biroroshye cyane. Gana Global Shippers Rwanda ikugezeho icyo wakenera cyose, yaba kuri Amazon, eBay, Alibaba ndetse n'andi masoko mpuzamahanga yose. Umwihariko wacu nuko wishyura 50% nk'avance, andi 50% sigaye ukazayishyura icyo watumije kikugezeho. Ku bindi bisobanuro waduhamagara kuri izo telefone. Urebye indege zirimo kura, urebye drone zaguye muri kiriya gice cy'intambara. Batubwiye ngo imwigura angahe? Ngo miliyoni y'amadolari. Ese ko muzigabanya kare eshatu? Indege zikaba ari eshatu. Ubizo nizo twarebye ko mutabara skoyi izacitse amababa ya indi barasiye hejuru kuri rubavu ya gicumbi ntiryamye ku kibuga. Ibari ngo barayisanye. Ibyo byose n'ibindi. Ni isoko. Intambara zo muri Afrika ni isoko ry'abanyaburayi. Biragoye rero ko zizaca. Ariko igiteye agahinda. Abaperezida bacu ba Afrika bananiwe kukanguka. Hako ntabwo barenganye. Urabashima iki? None se ubwo niba Matayo akubwira ati kora gutya ukabikora, ubwo urumva byagenda bite? Akaba ari nawe wagushyizeho rimwe na rimwe. Igituma mbarenganya? Kuki bose bashyizweho n'abarunaka niko basigaye babakorera? Kuki twemera ko badushyiriraho? Nuko babarusha byose. Akwiye kuhiminduka. Urabona nka namba riri muri Kongo. Hakuri ya Sadeke yatabaye. Monisiki kuye gusohoka. Sadeke niba ariyo yaje kurwanya inyeshyamba, Abanyafurika bakiga uko barangiza kiriya kibazo. Abaperezida ba Sadeke bakicara bakavuga bati koko muzatabara umuvandimwe, nibyo yaratewe. Ese bamuteye bakwiye kumutera? Ukabanza ukabaza abasirikare. Ukabaza Lorenzo. Uwe nka perezida w'igihugu kandi umusirikare. Mpamvu abasirikare barwana irumvikana cyangwa ntabwo uyumva? Mbere yuko avuga ati unano tukamenya ngo nubwo nyumva ariko ndagira ne ndabarwanya. Kukurikiza uko intambara iri muri aka karere imeze, Afurika hari impaka n'abateye baremera impamvu yo kurwana, ariko bagasanga kubana na Kongo bifite inyungu kurusha gushyigikira ko abenegihugu babona amahoro. Aba Sadeke yagiye muri iyi ntambara. Burundi buriyo, Monisco iriyo, M23 bose icyarimwe no gucumbikira inyeshyamba z'ibindi bihugu zirimo Red Tabare, FDLR n'abandi b'Ubugande. Byose biriya bigize iriya huriro ry'abantu bose barimo kurwana muri kiriya gice. Bigize kubuza amahoro akarere. Ubu intambara yafashe ishusho yarakomeye kuko Sadeke yinjiyemo cyane. Abarundi binjiyemo. Iyo abarundi badatangiza iriya ntambara nk'ukuntu bari bagiye hagati na East Africa, hakaba ibiganiro byo kubaza ngo izi nyeshyamba bite mwebwe, bikaba ari byo bikorwa. Ariko uri wari uri kuri komande ya East Africa, we ntiyahemutse ararengana ateze, kandi bamubwiye ngo uhagarara hagati, kuhahagarara. Ariko nanone ashobora kuba avuga ati ndarengana. Buri ngabo n'igihugu zaturutsemo zajyaga mu gice cyazo, ntabwo yazimpaye mvuge ngo kanaka mbatondeke nk'abanyeshuri, umwe mushyira ku ruhande, undi mushyira ku ruhande. Wa mukoroneri niwe ari koroneri, niwe jenerali wa mbere wisezereye yitwa nde? Ngayi w'umunyakenya. Yasobanuraga neza isezera ry'uriya musirikare. Yasobanuye neza ko East Africa nta kizakora muri Congo. Arangije avuga ngo ntabwo nshobora kuyobora ingabo ziri mu kaga nanjye ubwanjye nta mutekano dufite. Kandi ntabwo twaje muri Congo kurwana intambara yo kwirinda. Twaje guhagarara hagati y'abarwana kugira ngo abaturage babone amahoro, abasivili. None niba natwe twugarijwe ntabwo nzaba. Abarundi bari bamaze kugumuka batangiye kurwana bivanze n'inyeshyamba na Leta. Birebye ubundi cyari igisobanuro cy'uko East Africa ifeyeri yaratsinzwe rwose.
undi muntu wa kabiri winjiye Sadek ugiye gutsinwa nawe tugiye kumurebesha nako winjiye muri Kongo ni Sadek nawe ari butsinwe kuko intambara Sadek yagiyemo ntabwo iri butsinwe intambara iratumiye intambara imara igihe inahitane byinshi itwara abantu benshi kumara igihe rero barusahurira mu nduru niho binjirira niyo mpamvu nimo ngubwa ngo na Sadek nta ntsinzi zakura muri Kongo iyi ntambara rubwo yazamera nk'iyo muri Afghanistan kamara imyaka bikazarangira bamwe bahikuza hejuru ya president haba izindi mbaraga ku buryo bashobora kubwira president ati hari gutakara byinshi bande se bamubwira kuvuga ko nta mbaraga zihaba urashaka ngo abwirwe nandi kandi abo bantu abaye abantu jadada yo kutubwira ngo batayo kandi nawe utubwira ngo uwo uri muri bazango president izindi mbaraga zimuba hejuru wende ukavuga ngo bamubwire bande nyine niba zihari kuki batamubwira bati hari gutakara byinshi buzima bw'abaturage kandi bashaka bya bintu bakeneye usibye kare no kubeshya mu buryo bumwe shadadi we ntabwo mbeshya ntabwo mbeshya ahubwo nuko wenda byaterwa n'ahantu umuntu ari kubyumvira naho buri ntabwo ndibo mbeshya pe Mwana mvuga ngo murabeshya mwese n'ababikora nabo bakabeshya. Kira gihugu gifite amahoro. Bakazana imashini zicukura ibyo bashaka gucukura. Bakazana izitema bya biti. Bakubaka amafaranga make avamo bagaha abaturage imihanda, amavuriro, bagahakaza abaturage bahari, hakaboneka umutekano. Bacukura byinshi kandi igihe kirekire. Hari abantu bakunda iby'ubuntu rega. Ariko intambara ahubwo vuga ngo intambara bayigurishamo byinshi nibyo bacukuye hano babijyana mu Rwanda bakabigarura arizo ziriya ntwara ubu hari inkundura ariko mwe mwasomye hari mwabonye u Rwanda hari icyo ruvuga kuri misile rwarashe bavuga ko barashe ubwo turabifata dutyo umuntu atavuga ntuzamuvugire ubwo matete mu buri hari icyo bivuga turi bifatose nk'abandi ngubwo anyihore banyemere nk'abakame oya cyangwa ubwo anyihore yuramvuna ibintu bari bibiri ubwo anyihore yuri bumitane cyangwa se ubwo anyihore wanyemere ariko reka dutekereze tuze kureba icyo bavuga ibyo byose bavuga ngo barashe y'ibimeze bite ngo bajyanye y'imbunda z'iki ngo bafite ngo birasa ngo abatanzaniya bo baje n'abahanga Tanzania ifite izo yaguze ishaka kuziburira hariya. Imaze imyaka idakora. Kuko nta ntambara ibamo. Ziheruka gukora rwose 2013. Ntabwo zigarura. Nibwo bakizigarura. Urumva rero imirwanire nk'ubu wakwibaza. Ni cyo kintu mwabonye itangazo rya Lawrence Kanyuka. Rwose twaribonye. Bisa nubwo nubwo wenda bavuga ko abaturage bo muri Sake n'andi barimo kwicwa baraswaho na leta ari nacyo barinda yavugaga ngo ndaza kumushaka mubaze kuki wongeye gusubira inyo nuguhunga abaturage nk'uko n'ubushe yabimbwiraga arambwira ati kuguma twinjiye Sake badufashe icyemezo cy'uko abaturage bapfa urumva nyine ubatera yaba kuko leta ntishobora gutekereza ko iyo zone irimo abaturage Tara nabonye imeze nka wa wundi ufata igisaba gakubita ngo hagiyemo inzoka kagishwanyurana. Kera nago biri Rwanda. Nusi biri Rwanda rwose nibyo muri Kongo wenda. None. Rero kuba M23 wayongeye ikava muri Sake na Kanyamahoro. Igasubira hejuru mu musozi. Wakwibaza yasubiye kubwo kurengera abaturage cyangwa irasubira yo kubera ko amategeko n'amabwiriza yabahatse uruguye intambara nubwo tuvuga ngo ubona abanyekongo bagiye kuri za ambasade bakazitera bakagira bate hari ibindi bihugu nabyo biraho bibwire M23 biti mwugarize goma nabonye muyaya yagiye kwihohora kuri ba ambasaderi nyamara rwose byabaye mutubabarire tuzakuri perereza nuko oya biri yavuga abo yihoragaho nabo ntago bayobewe kare watangije iyo mundu ariko biri yavuga biri no mu masezerano ya Vienne da birimo mu masezerano ya Vienne yo gucunga nyine za konsira z'ibugu by'amahanga yego nyine avuga ati twaya abaturage bayarenze ariko niwe washoje intambara ku rundi rwego none se
ya ikiganza cyo gifashe ku munwa acecetse avuga ko babarasa ababarasa bo bavuze ko ari urwanda bo barabatubwiye yavugaga abandi bacecetse ni ba America ba European Union none se se wohereje abaturage ati aba bantu bacecetse ni mubasakurize kugeza bavuze ahako nagiye mbona ambasade zaravuze ambasade z'ibihugu bikomeye kinshasa zaravuze pe zivuga ko uko bashaka ko ababyumva tuzababwirira i Kigali oya ziravuga ziti twamaganya ibitero bya M23 n'indi mitwe yitwaje intwaro ariko iyo ya minota ubwo se bavuze neza bavuze neza kubera ko bavuze uko wenda leta ya Kongo ishaka kubyumva oya ntabwo ari ibyishaka ahubwo niwe utumva ibyishaka oya gute se ibyo bavuga nibyo nabandi bantu bose bavuga kandi bo barashaka ngo bafate ibihano u Rwanda bamagana u Rwanda tidukupye inkunga tuvanye ku rutonde rw'abagura intwa ibintu nk'ibyo bati nta mubano tugifitanye n'igihugu kitumva rwose ti kandi ubwo butegetse turabwihananyirije rimwe kabiri turakora icyo dufite ububasha Je bien ça va diplomatie rent. Yo message. Yo message isaba. Oya yarashaka kuyumva mu matwi. Byasaba inzibyo ikomeye cyane kandi biragoye. Iyo rero niyo batumvise ni nayo mpamvu abakongomani nyine bagiye kwigaragaza. M23 biravuga ko iri kwikuramo hariya kuko nyine ari muri zone yakubitirwamo byoroshye. Harimo ibintu bibiri. Hari ukuba ari ikibaya indege yabamara icyakabiri hari uko ari mu baturage benshi kuko sake ni nk'ukuza ugafata ukajya Nyabugogo hagati y'imisozi icyakatatu hari uko abamatsi bihugu bababwira bati mutuvire mu nzira hano dukoresha tuva guhaha mu idutera icyugasi ibyo byose rero birakora ubwo rero intambara igihe bampatse ibihugu bagifite ijambo kugira ngo izarangire bizagorana ariko intambara zose ku isi zifite abazirwana ndayishimiye yagiye kongeramo ikibatsi oya ahubwo ngiye buriya ndi ndayishimiye ntabwo umwagenti nkabayo ugatura bakajya bategura ibintu byose mari what kandi bifite ishingiro urumva ashobora nagiye gusobanura ko aya yindi y'abasirikare abari bayoboye batuma ntibashyiraga amakamaraga kubwira abasirikare ngo bagende abazaniye andi maboko akomeye kurusha ati abari bahari bumvaga nabi munazanya bumva kuruka ko kumvikanye inkuru y'abasirikare barimo kwanga kujya muri Kongo kurwana ngo baranafunze n'abafunze gereza bafungiyemo SOS Media Burundi yabishyize ahagaragara ejo bakwiye kubafunga none umusirikare utagiye kazi baramufunga ubwo rero kuba yagiyeyo ntankuri birimo gusa nibyo bari bwumvikaneho basanzwe banoza wenda akavuga ati tubivuge turebana cyangwa hari Matayo Ngirumpatse wageze uri nk'uhariya wenda bashaka guhura nawe ngo bavugane bose barebana hari impamvu nyinshi hari no kujya akamubwira ati twiguhe mutwe abarundi batangiye kuvuga ati abasirikare bacu barapfa turahamba buri munsi abasirikare batangiye kwigumura kutajyayo kandi abona twari dufitanye amasezerano y'imikoranire ibi bintu tubishyire mu yihe nzira hari byinshi byo kuvugana rero nk'abakuru b'ibihugu bahuriye bari mu ntambara bombi bari mu ntambara bari mu bibazo Burundi nk'igihugu gikenye mu by'ukuri gikeneye Kongo ngo gifashe kubaho buriya bukeneye Kongo gifashe kubaho niba hari ingengo y'imari bagiye gukora wenda sinzi igihe umwaka wabo urangirira akeneye ubufasha bwa Kongo kuko abarundi hari byinshi bakeneye kuba bavugana rero nta nkuru irimo inkuru irimo ni uko yari umutume w'akanga tukavuga tuti habaye iki noneho ko yanze kwitaba ushobora no gusanga rega nawe yaramubereye mu Matayo ntawamenya ni Matayo koko wawe ntabwo yabaye Matayo yabaye Ngirumpatse Matayo rwose ntabanga ririmo kumwitaba rero ni ihame wa mugani wa perezida nabonaga basaze
atoba perezida w'Afurika bitabye mu Burusi. Ese ko yari umuntu umubashaka iyo basanga Addis Ababa kariho duhurira. Oya bereke se ko abahatse gute batohereje na badatakaje n'amadorari bamusanga. Addis Ababa ntabwo abona yo tereka ya meza ye nini. Ariko hari imeza iri hariya kugira ngo uzabone uzabona ameza Addis Ababa ntabwo abona hijya rwose. Woi, ibira ahantu hamwe nko muri metere enye eshanu ariho muri kuganirira. Ibyo birumvikana. Rero iyo imirwano iri hariya nje navuze ngo iyi ntambara izamara igihe. Ni ntambara igihe kirekire. N'abanyekongo batekereza ko iyi ntambara ishobora kurangira mu kwezi kwa gatanu kwa cumi babyibagirwa. Bajyaga banabiha igihe. Ni intambara ikweguka kubera ko impamvu zo impamvu yo kurwanayo kunyishyamba ntabwo ihinduka. Ariko n'abarimo gufata ibyemezo mu nyishyamba zahagarike kurwana n'ibindi nabo baragenda bihinduranya umunsi ku wundi bitewe n'inyungu. Ntabwo ariko turi kubona akantu k'akanunu kuko kiseke adashobora kujya mu nzira y'ibiganiro. Ibiganiro byo hari n'ibihari. Ariko ibiganiro bihari nta mu gisubizo bizatanga. Kandi ibiganiro bihari ni nk'ibyo gushukashuka ngo umuriro uba ugabanyutse sa kindi bibyara ikindi. Ariko ntabwo ari ibiganiro byo gukemura ikibazo abanyekongo bafite. Baba barwana, baba bahunze, baba n'abari ku butegetsi. Kuko bose bafite ikibazo. Urebye kuvuga kuri Kongo, Kongo irimo yubaka imihanda minini, Kongo yakabaye ifite amavuriro yubaka, yakabaye yubaka ibigo by'amashuri bihambaye kuko ifite ubushobozi. Isi yose iracuruza umuriro mu karere hose. Yakabaye itanga umuriro mu karere, isi yose iravuga kuri Kongo ivuga intambara. Ntabwo bavuga ngo ikibazo gifite inyeshyamba rero, ikibazo ngo gifite abaturage bahunze, ngo kireka kugira Kongo. Kongo ifite ikibazo ubwayo. Iki kibazo cya Kongo rero gifite imyaka myinshi. Urumva twe abantu batwumva uyu munsi bagira ngo iki ni ikibazo kimaze imyaka. Ariko ushobora gusanga urubuga rwa politiki muri Kongo narwo nta mbaraga rufite. Ntabwo turi kubona abantu batavuga rumwe na perezida bamubwira ati inzira arimo wenda niyo koko izakemura ikibazo cyangwa natwe tumuri inyuma cyangwa se abanyapolitiki bo muri Kongo bagaragara igihe cy'amatora. Urerwa yarangiye nta mpamvu yo kujya kwishyira mu ntambwe 18. Buri wese yibera mu bye. Ushobora gukandagira umuzamu rero. Izaba amatora n'abagiye kugaruka bazagaruka. Nibimunanira hazajya hundi. Nibyo nta kindi. Ni nacyo kibazo cy'abanyapolitiki bo muri Afurika. Abanyapolitiki bo muri Afurika barwana ngo perezida aveho, ntabwo barwana ngo haveho ibibazo. Opozisiyo zacu ziyopoza ku muntu aho kwiyopoza ku bibazo. Ngo nona ntuza Fayura ari umwepozo wo kuvuga ngo ntabwo imbundi ikwiye kuvuga muri Sake wari umujyi w'ubucuruzi mureke abaturage bacuruza. Wahangane n'uko hagomba kuboneka amahoro Sake. Atavugire Muventuru, atavugira leta, avuga ati ibyo mukora byose izi mbunda zihagarare. Ariko ubu kubera ko yiyopoje kuri Muventuru wa kabone nubwo abaturage baba bari mu kaga araguma yange Muventuru cyane. Niba hari uwiyopoje kuri Kiseke kabone nubwo yavuga ati tugiye gukora inzira y'amahoro, abantu mureke tuganire, imbunda ziceceka, abaturage basubire mu byabo, impunzi zakwiriye isi yose zigaruke, kuko yamwiyopoje nicyo cyemezo arakirwanya kandi aricyo kizana amahoro. Dufite abanyapolitiki bameze bashya. Njyewe nemera ko kuba umuntu ari ku butegetsi hari ibyo adakora neza kandi ukwiye kumwata kumwere kuko akwiye kubikora niba adashoboye kubikosora aveho. Ariko usanga abayopoza bo muri Afurika atangira avuga ngo perezida aveho aho gutangira avuga ikibazo agomba gukemura. Avuga ikibazo aba gifitanye na perezida, ntabwo aba gifitanye n'ibyo akora. Nta nubwo aba afite ikibazo na perezida, aba afite ikibazo cy'uko ashaka akazi. Ashaka kumusimbura. Ariko ntabwo aba ashaka gukemura ibibazo nubwo yitwaza ibibazo. Kuko njye ntekereza ko nonaha niba n'urugero
ari umuyobozi wa Tshisekedi akwiye kuza mu rutonde rw'ibintu bitakorwa kamwe ati ibintu bikosore tuguhaye muri imanda tuguhaye imyaka ibiri ubishyize ku murongo abaturage dukomeze tujye tubaza inteko bya bintu mwabaje perezida bigeze raporo yatanze y'umwaka yavuze ko abikemuye ariko umuntu arabafite muri gahunda z'akavuga ati ntabwo twemera ubutegetsi bw'irishyaka iri shyaka ntirikora ibi iri shyaka ntiriveho kuki utatanze uburyo abantu bakora niyo iriya ntambara yo muri Kongo rero izarwanwa imyaka M23 hari niyo haza Sadeke hakazaza Afurika yunze ubumwe yose hakazaza Amerika n'abandi bakayirasa bakayinogonora bakayijugunya noneho bakayita nko ku mupaka wa Sudani cyangwa bagacirira mu ishyamba bose bikarangira bikitwa ngo barayirangisha 2030 hazagaruka M23 wa gatatu abaperezida ba Afurika se bakorera nde ntabwo uri kuvuga ngo bafite uwabahaye akazi n'udafite uwamuhaye akazi aranga kwiteranya aravuga ati ubundi intambara irimo abo banyamerika ikaba mu Bwongereza ikaba mu Banyafurika ubundi ubwo ndayirohamo nshake ko ntawamenya ko ntawamenya ko ntawamenya bakabitembaga aravuga ati ubundi ubu ndarinda niroha muri ibibazo byabo kambareke urumva wakigiri wagakora akazi ke bikarangira bizahurira rero muri Mfini niho niko mbibona ahantu hatagaragara kandi muri Mfini ntihabaho nahari bararwana mu burasirazuba ariko n'ikinshasa ntago byifashe neza hari abashobora kuba bari mu mpumeko ya guverinoma cyangwa se y'abanyapolitiki ba leta bati tujye gutera hejuru bagashaka buhake ariko nabyo birasenya byinshi muri Kinshasa ntago byoroshye naho no gutera buriya uti ambasade gutera nk'ikindi gihugu oya wunda abaturage kwigaragaranya kuri za ambasade birakorwa ariko kuba na leta yatangiye kuvuga iti turimo turabyamagana turabisabira n'imbabazi ubwo bagiye kubirwanya ariko nta gisubizo gihari n'intambara igomba kuzamara iminsi myinshi n'izi nyeshyamba zirwana zishikame zirwane mu buryo bwayo ndetse n'abenegihugu bashaka gutaha bavuga bati tuzataha ryari nabo bashikame batuze intambara irarwanywa mu buryo bwa gisirikare n'uburyo bwa politiki kimwe iyo gifite imbaraga ikindi nikizigire kiragwa ntabwo rero intambara ushobora kuvuga ngo birarangiye tuyitangiye dutya turagiye ntibizageraho M23 ikavuga uti turarambiwe ni yare tufate byose kugira ngo hakomeze hataka ubuzima bw'abatagira ingano niyo barambirwa makenga none akavuga ati turwane dusamure n'ibidahari tugigoma bongere baturase nka 2013 niyo bamurasa agapfa cyangwa bakamurasana n'abandi bagapfa cyangwa bagahunga nk'uko byagenze abandi bakabajyanira he bizarangira nibyo ndimo mubwira ikibazo barwanira impamvu igarutse yo kurwana igihe gitarapfa uburasirazuba buzakomeza kugira intambara uyu munsi muri bariya barwanyi baziranye ishyamba hashobora kuba harimo umuntu ufite nka ranka ritoya ni ryitwa gute shada ewe urabona iyo nta kintu urambara uburi soruda private oya ndashaka kubambaye aba bambaye tw'imihondo tw'utuvi tumeze dusa n'imireti niba kaporari hariya hashobora kuba harimo kaporari urwanya iyi ntambara abantu bose bakavuga ati birarangiye kaporari akarokoka kajya nk'imbarara akabayo kera kaba yakongera agashaka bene wabo mu nkambi n'ahandi kaza yabaye major akagaruka bakazavuga bati noneho inyeshyamba ziyobowe na sajenti sajenti akayifatira ibunagana tukumva ibirunga birimo sajenti tukumva intambara ya sajenti akaba sajenti akajya kugera hejuru kibumba ari majoro nuni bikiri ubururu akagaruka huko akazajya kugera sake yitwa generali ubu runaka ariko iyi iri ku rwego bigaragaza ko irangira n'iritaba ryiza rizaba ribikurusha ntabwo intambara ibyo bintu wibireba utyo wibireba nka match yari ikomeye bashyizeho n'amapenaliti zigashira bakinganya bakongera bagashyiraho izindi zigashira bakinganya
ntabwo intambara ari kuri rwa asoza umusifuzi arasoza inkoni kwanyuma hakabaho umuzamu ukuramo penalty ikibuga cyose n'umusifuzi nawe akabiserebura kuko yararushye gusifura hari gutego mu kinya kin atsinda ukabona na rubitre aragiserebuye urabona nyinshi marce waba wabahaye iminota 90 ari bwongereho 30 ari giye myiza ku munota wa kari 5 bashyizeho w'inyongera buri amasogonda biri gitego kikinjira arbitre wo ku ruhande uyu ukabona rwose kamera zibarebye ku maso ubona wabiserebuye wabati turaruhutse utwe tugiye kongera kwiruka indi minota 30 koko nayo iri burangira hakazamo penaliti n'abarwana n'icyo atitutu akagiserebura izo rero iyi ntambara rero ntabwo wayibarutyo izatinda niyo haba ibiganiro n'igitutu ukabona ibintu byose biracecetse bari abantu basubiye mu ishyamba ryabo barongiye barabuze cyangwa barabwiye bati nimukambikaho cyangwa barabatatanyije nk'uko bagenje bankunda ni hahandi iriya ntambara kapurara zongera agaruka yabaye sajenti ibyo bintu ndimo mvuga niko bikurikirana noneho ntabwo nkira abo basirikare pe nuko rwose ntacyo simbagurutse ntako tagize birakurikirana nuko pe urumva njye mfite ikibazo cy'ukuntu nitiranya iyo na nano ariko bose bari mu mazi nuko ariko nowo niwe wa mbere nowo ngo yari umubaje ako nawe byarimo ibintu by'amazi n'imvura undi nawe iyo nyine byarangiye ari iy'amazi nayo na byarimo ibintu by'umuzimu wo kuzere no kumirana byose wowe buriye rega buriye ikijya kukumira wazereye iyo wakohereje atariho wagiye eh ibura abantu batamisi inshuro nyinshi bamirwa ni bamwe bazamirwa n'uruzi pe rero intambara yo muri aka karere inini cyane ubu Tanzania sindamenya amatora zaba ryari amatora zaba umwaka utaha se nabonye ibi 2025 igihugu cyabo arimo rwose ashaka amaboko ayo maboko arayafite ubu rero nawe mu mpera z'uyu mwaka niba iyi ntambara yakiyirimo opozisiyo iraza kuyihagurukira nayo imutesha umutwe yabonye mbese turufu ati biriya bintu mwishyizemo ni biki muri kurwana ibiki biriya bintu umuntu wese woherereza ingabo hano opozisiyo ye nitiri ni ukuvuga ngo Kongo iraba ikibazo cy'akarere Tanzania yari ituje nayo iri mu ntambara South Africa itaherukaga kurwana iri mu ntambara umugeni mushya mu karere se nje guhindura imibereho y'ingo mara wikenye sengu na ikintu nibyo wakubwira ngo umuntu yishakiye nyina agashinga ihembe ubwo turangije kubitora ibibazo bya Somalia ejo bundi ayo na Somalia yaraje kera ako no sengu bishye pe atarere nako kigize nk'ikibande cyandabamenye ndabamenye ukamuka mu bihe by'imbo ibintu byose bishira mu kibande kwanda bamenye pe niyo ntuza rero umuntu ashobora kwibaza ngo irarangira ariko ntabwo ari nona n'abanyamakuru turipotinga izi ntambara dufite imyaka yo kubikomeza Tshisekedi aragaragara nk'umuntu ushaka ko nishaka inatinde wenda ubushobozi bwa MVP babuyishirane n'abahuza bafite imyaka myinshi yo kuba muri iki kintu n'abashaka kwibira muri iyi ntambara no kuyungukiramo bafite igihe kinini cyo kwiba no kunguka ntabwo ari ikintu kiburangire nona n'abapfa bafite igihe kinini cyo gupfa impunzi zirashafite igihe kinini cyo kuba mu nkambi ntawe ubyitayeho muri make ibi bintu abakabyitayeho ntabwo aribo babyitayeho none se Amerika koko ize bariza gukemura ibibazo biri muri Congo mu burasirazuba ariko ifite nayo ibyiteza umuntu yabasha guteza ibibazo n'uburyo no kubikemura bafite iyo ntuza nta ubibona ko ari ibite reka mbaho urugero rw'ukuntu amerika iteza ibibazo umutwe wa Mventura amerika ejo yemeye inkunga wumva ukuntu bisekeje yemeye inkunga ya miliyari 6 z'amadolari kuri Isiraheli mu bitero birimo muri Gaza ihita inemera na miliyari 6 zo gufasha abari mu kaga muri Gaza ese urashaka kubemera n'abari muri Congo ubu kigaragara yaguriwe mu Venturu w'intwaro urumva ikanafasha leta ya Congo icyarimo ikanashakira drone leta ya Congo urumva yirimo iragukubita hey
Ubu ntago narimo. Ngwiki. None umva yatanze ibyo kugira cyo kugabura abantu mu muri gaza. Bo muri gaza. Igatanga n'imbunda zo kubarasa. None se. Oya. Irimira gaburira barashwe. Eh. Ariko imbunda zayirashe nzo nibo bazivuze. Eh. Ayaya. Nta kindi takora. Ubwo se bari muzira byakira. Arewe na nuko babikoze ku mugaragaro kubera ko harimo ubutayu bwinshi muri Kongo hakaba havutse ikibazo cy'imisozi n'ishyamba ariko naho bishobora kuba birimo kuba cyangwa n'amanetiwaka akaba adahari neza na satelite zitafata neza nuzi usanga ninajyaga mvuga ngo ni kuri turubaza anteni ubu byabaye de anteni imwe se ntuzi ko bayirashe niyo mpamvu netiwaka zabaye ubunamabere nk'umwe baraje rimwe bari kuri mu minsi mike turaza gusanga ari imenebera inkumi zacu cyane rwose ikibazo rero ntaho kiri ibyo bintu rero ntabwo ari ibintu bishobora kurangira nonaha ariko bashobora kuba Tshisekedi afite amakuru y'uko emuventu bizageraho igashirirwa ajwe kuko reka mbahe urugero twibuke amashusho twarebye emuventu w'ikiza abantu bibuka ikiganiro twakoze na bafite ikiganiro n'abanyamakuru ya press conference yaberaga bunagana ya mbere muribuka abantu bakoreye uko hasaga akajagari iki cyane murinda kumurikisha amatara n'utuntu tura ubutoroshe aha kandi mwabonye no nuko perezida yari afite aho ahagaze oya naza n'ukuntu yanaje bwa mbere n'ubwa kabiri byari bitandukanye reka zagaruke kwa gatatu rero ko bitisumbura nimba wabeshye kuko inyeshya amazitinda mu ntambara ariko zicika intege ariko ziyubaka muri iriya mishyikirano ya emuventura nako ya east africa region force yabagiye hagati kuri mu byatumye ziriya nyeshyamba zisubira inyuma zikiyegeranya uwakomeretse akabanza agakira bivuga ngo hari aho bari hagati inkunga ikamugeraho vuba n'inkunga bene wabo bakusanya yo kubashyigikira ikazabanza ikaza uwari ushonje akarya ufata kugira ngo umenye uko intambara itinda atari ko inyeshyamba zizahara ewo dushakira ifoto zana ya foto ya makenga y'ejo bundi wabonye ukuntu angana dushakire noneho iya wiringoma bwa mbere avuga utuzanire n'iyejo bundi bunagana yikokinze ntibakubeshye ko inyeshyamba uko zitinda ariko zizahara urwo rugero rwa kabiri rwa liyetona koroneri rwo nirwo urwo rwa kabiri rwa liyetona koroneri nirwo we urumva samu n'amakuru afite abuzikari ibyo intambara irimo agafumbire ntiwabimenye uko iminsi ihita niko biyegeranya kandi uko inyeshyamba zirwana iminsi myinshi zibona abazifasha urugero bene wabo ubwabo baravuga bati niba barabaga mu birunga nonaha niba undi nama irimo kubera muri Amerika bakaba barimo kuvuga ku kibazo cya bene wacu ataba abahungu tubashyigikire reka dutere inkunga bene wacu ibintu bikomeze wenda twataha nabari mu isezerano se nabo bataha nabageze mu isezerano bazagaruka abo nacyo nyine bagakomeza none se ubundi ninde wakubwiye ko muri Amerika kubayo none se abo mu Rwanda bo mu bindi bihugu bo ko bariyo ese ukeka ko umukongomani wifitiye amashyo iriya wamubwiye ngo njya kuba muri Amerika ibyo byabyishingira urashobora no kubayo ariko n'ahanahari hari none se abantu bose bari i Burayi bivuze ko baba bariyo barahunze Ruvumbu se yaratashye niba ari Ruvumbu ushobora kuba yagezeyo ushobora kuba wenda ari ambasade irimo imubwira ati wataha gutya buriya se tuvuge ko walking permit yavuyeho burundu nta kindi yakora ntashobora gushinga n'agasaro umugani w'abana bati ntiyashinga n'agasaro kabayirije utwo dufaranga tundi twa match akaba turetse kubera iki se yagiye muri kariyeri tegani cyabaye nuko atumvikanye yarenze ku mahame y'ibyo bagomba gukora ariko ntabwo bivuga ko ari umukinnyi mubi ariko nuko tutamenye ikiri mu mutima w'umuntu ariko uyu muntu yari intumwe harabibona gutyo
cyangwa akaba atari nayo ari indangare yabonye ibyo abandi bakora kwiga bagufasha bwabaza indangare kiyeretse amakosa ivuga uti yewe ese nuko babibonye mumbabarire urumva rero ko ari nacyo ari ikibazo urabona nk'ubu uno Kongo barimo barigaragambya ubu ngubu barimo barigaragambya n'ubundi ngo barashaka amahoro nanjye amahoro ndemera ko akwiye gushakwa mu buryo bwose ego nirango reka wenda iyi nkuru tuyizeho nse nkaho ngiye mwavuganye na Eurade wenda we twari tugezeho mu minota nk'icumi ya nyuma mushake mukadushake Eurade turebe niba tumubona uko aduhe ku rukiko aduha kabarore ko mu rukiko ati imyaka 20 avuga bafunga ahubwo bareke no kunyitiranya nuko ati nago nigeze ndaswa mu mutwe kuryo nibagiye ibyabaye n'inyobora ari yaruye arubaza rurimo ibintu byinshi gusa yewe ntegereje ko acibwa iteka ubundi nkabona ukuntu nikorera inkuru kamutake nuko yego kaya ngoko ngaho ho rwose shada ntabwo byoroshye twe tuzi ko urugamba ruraho ubundi Amerika ibintu ikora iba yarabiteguye nk'imyaka nk'ijana mbere yayo ariko se niyo ntabwo mbizi niba ariyo ariko urugero ngo uhaye rwo mu burasirazuba bwa hagati wawe tubyumva ntabwo rwaba rugaragaza imikino nyine ndafasha bamwe ariko mfashe n'ababateza ibibazo yego yagaruyaje waramutse neza bwa na Eurade waramutse neza aho ngaho i Kigali turi mu kiganiro twibature yego reka twibaturane rwose murakoze hanyuma ejo wari uri ku rukiko yego bariregura ejo bireguraga ku gihano ku bihano bagiye basabirwa ariko mu mvugo yabo harimo iki gishya cyangwa se buri wese arashingira kuki avuga ati icyo gihano wenda si nkikeneye cyangwa se banandohorere niba birimo murakoze cyane ngira ngo nk'uko wabikomojeho ejo twari ku rukiko rukuru rwa Rubavu mu rubanza ruregwamo bamwe mu bari abayobozi b'igororero rya Rubavu urubanza rurangajwe imbere cyangwa se mu baregwa akaba ari urubanza rurimo Bwana Kayumba Inusa uyu nguyu akaba yarayoboye igororero rya Rubavu mbere y'uko aza gusimburwa n'uwitwa Gahungu Ephraim nyuma rero y'uko aba bagabo bayoboye iri gororero gusa sibo gusa kuko harimo na bagenzi babo harimo uwitwa Uwayezu Auguste uyu nguyu yari ashinzwe umutekano ndetse n'uwitwa Gapira uyu Gapira yari ashinzwe bamwita Aiwo wawundi ushinzwe iperereza akaba rero nyuma yo kuba barireguye hanyuma bamara kwiregura ku byaha bashinjwa bigendanye n'iyicarubozo zaviremo bamwe mu ifungwa impfu bari bafungiye ahangaha mu igereza cyangwa se mu irigororero rya Rubavu bikaza kuba bisakuza cyane bakaza kuba bagezwa imbere y'urukiko ku munsi w'ejo rero nk'uko twakomeje kugenda dukurikirana uru rubanza nyuma yaho aba bagabo ndetse n'izindi mfungwa barezwe hanyuma bari bahawe umwanya ku munsi w'ejo kugira ngo bagire icyo bavuga ku bihano basabiwe n'ubushinjacyaha ku bihano bitandukanye twakwibutsa dukurikire nk'uko ubushinjacyaha bwari bwasabiye uyu Kayumba Inosa igifungo cy'imyaka ibiri cy'imyaka 20 sorry hanyuma Gahungu Ephraim we warezwe mu makesi menshi nawe wayoboye iri gororero yari yasabiwe igifungo harimo icya burundu ku cyaha gifitanye n'iyicarubozo rivamo urupfu ndetse akaba naho yakatiwe imyaka 7 ku byaha bigendanye no kutita ku muntu ashinzwe kurinda cyangwa se kureberera ndetse n'icyaha gifitanye no guhisha ibimenyetso
mugiye mu bagenzi be nka Uwayezu Auguste yari uyungura bishinzwe umutekano muri rigororero yari asaba imyaka 25 y'igifungo yayisabwe n'umushinjacyaha hanyuma uwitwa Gapira yasaba imyaka 20 ubwo rero ejo mu kingenzi ukurubanza urumva Sam habaye mu bintu byinshi nago twaruvuga byose byabereye mu rukiko ngo tubirangize nyuma ibyo ngivyo byabanje ejo hari umwanya wo kugira ngo bagire ibyo cyangwa se batere comment cyangwa se bagire icyo bavuga kuri ibi bihano basabiwe n'ubushinjacyaha ubwo rero mu bihano basabiwe n'ubushinjacyaha twereka duhere kuri Bwana Kayumba Kayumba mu kwiregura kuri kijyana asabiwe n'ubushinjacyaha yavuze yuko izina Kayumba ari izina riri gukoreshwa na bamwe mu nyungu zabo bwite avuga ko harimo propagande ndetse ko yagambaniwe ahubwo ari nawe yageze aravuga ati ubushinjacyaha nta kimenyetso gifatika mufite ahubwo mwakabaye ari mwebwe mushinjura kari nawe yageze ati rwose nta cyaha nakoze nta kibi nakoze haruwo areganwa cyangwa se umwe mu bo bamurega hari uwitwa GMV bareze Kayumba ko yaba yaragize uruhare mu rupfu rwe ngo aho ngo uyu GMV yaje kuba afatanwa ikiringiti kifungwa mugenzi we hanyuma Kayumba ategeka ko bamuzana imbere ku karubanda hari mu igororero ngo amukandagira ku mutwe ngaramuzika hanyuma biza kurangira aje kuremba nyuma aza gupfa Kayumba aravuga ati rwose yego uyu se numwe bivuga ko Kayumba avuga ati igihe bavuga byabaye gye nari ndi mu butumwa bw'akazi Kigali yego rwose nibyo aravuga ati amateriki ubushinja cyabo ushinja ko ibi nabikoreye ntabwo nari ndi mu ntabwo nari mpari ariko none ubushinja cyane nabwo bukavuga buti ntabwo agaragaza koko ko atarari ahubwo aragerageza kuba yabeshya ntabwo amatariki avuga aro bavuga 30 abandi abana bakavuga 31 Kayumba akavuga ati rero ubushinja cyane biragaragaza yuko harimo kudahuza ku itariki ibi byabereyeho kandi nta nubwo bigaragaza neza koko ko ubuze nari mari karame Nanyumvaga? Ntago twumvaga. Nari ndimo mbwira burade. Iyo kesi y'ibimenyetso njyewe baburana bwa mbere nari mpari. Yego. Uriya mugabo niba yitwa Innocente w'inzobe wayoboye uriya gereza asimbuye Kayumba. Uriya yitwa Gahungu Ephrem. Uyu Gahungu Ephrem ari mu nama i Kigali uwo muntu bamurega wapfuye. Yabibwiwe na komiseri w'amagereza aramubwira ati iwawe kuri gereza bafungwa bicaye ntibavuga ko ugende kubera ko wowe ngo inama barimo bari babakuriho amatelefoni yego arahamagara ambwira ati sohoka wumve icyabaye uko byagenze arasohoka yumva icyabaye aragaruka abwira komiseri ati umfungwa yishe undi arahamagara ati fata imodoka ujye kurangiza iyo kesi ijye amahugurwa bireke yeretse umucamanza mu rukiko rw'ujurire nyirango babonye ifungwa n'ifungurwa bisiga yuko uwo munsi uwo muntu yapfiriyeho nk'uko abafungwa babivuga raporo yari i Kigali uwo munsi bavuga ko Kayumba yakandagiye umuntu ku ijosi akamukubita kugeza apfuye yari mu mahugurwa Uwayezu Juste niba ari Juste niba ari nde yitwa Uwayezu Auguste wabaye wanayoboye gereza ya Mageragere egera telefone neza ho gake halo yego wayoboye gereza ya Mageragere bafitanaga abafungwa bavuze ko bafatanyije kumukubita gukubita uwo muntu wapfuye cyangwa wakomeretse sinzi niba wapfuye bakorewe bafatanyije kumukubita bavuga ati muvuga mute ko nafatanyije n'uyu muntu uyu muntu mureba yari amaze amezi ane mu mahugurwa i Rwamagana berekana muza ibyangombwa ngo babahaye by'uko bagiye mu mahugurwa kandi koko
uwo muntu byatumye urukiko rumurekura by'agateganyo kuko ntabwo yari buri bufatanye yari yaragiye mu mahugurwa birumvikana hanyuma none dusigaye mu kibazo kivuga ngo yego afatanye niba utanga uhamya avuga ko Skovi yafatanyije na Sam ubute bagasanga Sam ataraha ubwo Skovi yakoze ati cyaha umutangabuhamya utazi uwo bafatanyije ubu bufatanye ntabwo bwagaragaye Skovi nagira ngo ngire ikintu mubaza aho ngaho gatoya alo Skovi ari kumva yego hari ya kuri Kayumba Inosa aho bisanga birimo urujijo ashinjwa na zimwe mu ifungwa ko yabikore ku karubanda uyu munsi ngo bamwibonera hari ari ngise nacyo kiri mu by'ubushinjacyaha bureberaho ariko uwo munsi bavuga yego ati temisiyo y'inama yari yari mu Kigali Misiyo rega ntugende. Misiyo yahawe y'inama yaremye. No kuba bafungwa bavuga ngo twarabonye. Kiri hari urupapuro rwasinywe na komiseri ko yamutumiye. Icyo gihe hazarebwa ababushinja bo bahagaze bate ntago ari abantu b'abacurano se. Oya none Kayumba yanongera yuko ngo abamushinja muri dosiye ye hafi ya bose cyangwa bose bakatiwe igihano cya burundu ngo kandi mu mategeko umuntu wakatiwe igihano cya burundu ngo ntabwo ubuhamya bwe bushingirwaho ngo ahubwo atanga amakuru iyo nta ingingo Kayumba yiroguje mu rukiko avuga ko abamushinja harimo abakatiwe igihano bakurikiranyweho kugera burayo muri jenoside ego ikindi kintu nibagiwe muri uru rubanza kirimo kuko gereza ya Rubavu yayobowe n'aba bagabo bose murega abafungwa babaga bananiranye mu magereza yose babajyanaga kuri gereza ya Nyakiriho bakavuga Kayumba arakanira azemera telefoni ntazemera mu muhaba abantu n'uzabashobora ikindi kintu Kayumba yavuze cyangwa se na bagenzi be uyu munsi hari abagororwa ngo abacungagereza basaga ijana bafunzwe i Rwamagana muribuka mbabwira ngo muri gereza hari ikibazo yego abayobozi barahanganye ku buryo buri umwe afunguwe utemeye kujya mu ruhande rwe abayobozi b'amagereza apana uyoboye gereza nka Nyakiriba n'ahandi umwe ari kwikiza undi oya mu ofisi hano mu busanza n'intambara ituma abacungagereza ijana bari muri gereza kuri headquarter meruka bihwihwiswa ko ngo ari 82 baje kuzamuka bagera muri abo baraza no gukomeza nibyo ngikubwira barakomeza uyu munsi uru rubanza uruha umwanya warwo kuko ngira ngo harakurikiraho kuregera indishyi kuregera indishyi naho ejo byarabaye urubanza bisa nkaho ejo rwahise rupfundikirwa naho uwitwa uyu Gahungu Ephrem ndetse n'Uwayezu Auguste hari uwabasabye indiki ya 50 million urabona uriya muhungu watrendinze cyane kuri YouTube witwa Ndagijimana Emmanuel Elias Peter uriya rero nawe nyuma yo kuze nawe yasabye indiki ya 50 million ariko mu basabwe indiki ntabwo Kayumba arimo ahubwo indiki zasabwe Ephrem ndetse na Auguste hanyuma hari nabo mu muryango witwaga Macdad nabo baje basaba indishyi zigera kuri 30 harimo indishyi 20 zijya ku mubyeyi we ndetse n'indishyi 10 zijya kuri mushiki we ubwo rero nta ego n'abundi gisigaye ubu ngubu ni ugusoma imyanzuro se cyangwa kubasomera nabo baza kugarukundikira ego dutegereze ku tariki 12 z'ukwa gatatu okay urumva ikintu dutegereje dutegereje umwanzuro w'uru rubanza rwa Rubavu ego ntabwo turakora inkuru turimo turavuga amakuru ubu haracyarimo ikivugwa ntabwo icyabaye kiramenye kuko haraza kuza nyinshi mu mwandiko kugira ngo turebe dosiye zose mu magereza duhuze ibyabaye
duhuza raporo ya komisiyo umwe n'uburenganzira ya komisiyo y'uburenganzira bwa muntu duhuza raporo zatangwa n'imiryango mpuzamahanga ari bwitaruzo mu rukiko nako mu mashereka yego n'ese tuduhurize hamwe tubabwire tuti icyemezo kandi icyemezo cy'umutambuka kitwa itegeko hanyuma nawe waragiye indishyi umva ko yakubiswe n'abagabo uyu mugabo werekanwa ko yakomeretse ku kibuno yego mu rubanza rwe yaburanye ku cyaha cyatumye agera kuri gereza yabwiye umucamanza wamufunguye icyo gihe ko yakubitiwe muri kasho asabwa kwemera ko yibye cyangwa yakoze icyaha noneho gusa akabaza ati uzi nkuntu umucamanza wa mbere yashimiye ko umuntu yakubitswe zigatuma murekura murazitandukanya mute n'izo avuga ko ari igihe wamukubise iyo nayo ni desidari hari doki mu rukiko rwabura ahubwo sikoze kuri uwo muhungu witwa Ndagijimana uyu nguyu Emmanuel Elias Peter we aregana none ashinja uyu gahungu Ephraim wayoboye inyuma ya Kayumba aravuga ko Kayumba uyu gahungu atagize uruhare mu kumukubita ahubwo icyo amurega aravuga yuko akimara kuza ngo akagaragaza ubushake ngo gushaka kumurega mu butabera ngo yakomeje kumubuza kuba yakwinyagambura ndetse ngo yaza no kuvurirwa ku bitaro bya Gisenyi akamushyiraho ingenza kugira ngo ataza kubonana n'umuryango we akababwira ngo amakuru y'uburyo ngo yahohotewe ngo ndetse ngo yahawe na transfer yo kugira ngo kwivuriza i Musanze uyu gahungu ngo yurizamo amusubiza muri gereza nicyo kirego yashinje uyu gahungu Ephraim uyu nguyu Ndagijimana avuga ko yatumye cyangwa se yaburijemo ibimenyetso ndetse habaye urugomo rwakomerekeza uwo muntu kandi uwo muntu ubwe nyine ndavuga iyo dosiye ya mbere nuko yakubiswe muri kasa nirebye urwo rubanza rugiye ruburanwa uwo muko umwavoka abuza ko bakomeza kuvuga ngo ninde wakubise muri kasa kandi uyu muntu wibuka ko yafashwe nk'umujura nawe uvuga ati baramfashe barankubita ni nayo mpamvu nemeye ko nibye ariko ageze mu rukiko avuga ko yakubitiwe muri gereza ya Nyakiriba kandi bwa mbere abungana aka n'icyaha avuga ko yacyemejwe n'inkoni kandi ntabwo yacyemeye yari ageze Nyakiriba yacyemeye akiri kuri burigade ubwo nawe umucamanza azasuzumana ubushishozi kuko urubanza rufitwe n'umucamanza mukuru ushobora gutanga umwanzuro w'urubanza akurikije uko yumvise ibintu ya reka dutegereze ubwizo tariki 12 z'ukwezi kwa gatatu tuzamenye icyabaye uti cyabaye cyo twavuga kuri gereza habaye ubwicanyi habaye ubugome aho ubugome bukomeye cyane rwose aho hari abafungwa bishe abandi baba bari ahantu bigizemo uruhare ariko cyabaye kuko umuntu yarapfuye ako uri kuko ari raporo umuganga mu bakibuka ivuga ko umuntu yazize umusongo hari raporo ya Dr. Gasereka nayo akomeje kugarukwaho aho bavuga ko raporo y'umuntu wamaze gushyingurwa iyakozwe mbere umuntu atarapfa urukiko ubushinjacyaha burayijugunya kandi iyo ngiyo yari ikwiye gushingirwaho reka bino bintu tubiharire urukiko tubiharire urukiko rwose tuzabigarukaho ku itariki 10 z'ukwezi gutaha 12 z'ukwa gatatu saa 9 n'igice sawa aho niho sawa urakoze cyane bwana Eurade yego naskovya kandi na warakoze yego mba bitoroshye twigendere uwo munsi ubwo tuzabona komisiyo tubone RCS boss tuzababona hanasobanurwa icyabaye iki kiba muri RCS tuzabona uburenganzira bwa muntu tuzabona ubutabera sibyo tubone RCS tubone komisiyo tubone na za raporo za abantu bose hanyuma ubwo ku rwego mpuzamahanga tuzaba twumva ikizakurikira mu mwaka utaha yego bizaba bisobanutse rwose
nubundi nuko saa 3 mbere zageze kandi bikoko TV yatubwiye ati mu minembwe turabakurikiye cyane natwe nokuri turabishimira Rusaka Zambia abana bo badukurikiraga kiganiro cyacu nitwibature kandi nakagaruka gena ari Samuel Mutungire he ayi nitwa Shadadi Habimana shimye natwe kubanga bw'ibyuma umunsi mwiza